Ni mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Niboye aho gutabaza ari kose kuri bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Niboye ndetse n'abahana imbibi n'aka kagari biturutse kuba kuri ubu muhanda wari nyabagendwa waraje gucikamo kabiri maze ubuyobozi bw'umurenge bufatanyije n'ubwa karere bakaza kujugunyamo amabuye kuri ubu uyu muhanda ukaba urushijeho kugenda ucukunyuka ndetse na zimwe mu nzu zihuturiye zikaba zaragiye zisenyuka nk'uko bigaragazwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace. Baraje baje kuhakora bashyiramo amabuye imvura iraza irongera hasatura. Hamaze gusaduka ahantu hahuzaga umudugudu wa Nyarubande n'umudugudu wa Kigabiro. Ubu iyo midugudu ntigihura n'abaturage ntibakibasha kubona uko bambuka. Ni umuhanda ujya ku isoko, ni umuhanda wahuzaga wajyanaga abana ku kigo ku ishuri, ni umuhanda watushyikirizaga mu Nyakabanda. Aya mabuye bayashyizemo haciyeho hagiye guca amezi 8. Ariko twategereje ko baza kongera kubikora, twarahebye amanama araba buri muganda niho umuganda w'umurenge wose ubera. Hari n'igihe hajeho umuganda w'akarere kose ariko nta kintu tubona babikora, kuko hari ingo zihaturiye urebye nazo ziri hafi kuriduka ngo zigende. Hatuyemo abantu nabo nta mahoro bafite, urabona n'abantu impande n'impande aho kugira ngo bace mu nzira isanzwe bari kujya kuberera mu mikingo pfiriya. Ni ukuvuga ngo ni ikibazo mbese kitari icy'umwana, kitari si cy'umusore, ni icy'abantu bose. Ikibazo tugifite turi midugudu igera muri 5 ihurira ku iki kiraro. Hari ruhurura iringaniye hanyura amazi yasanzwe ukabona nta kibazo. Haje gushira igihe amazi atangira gusa nkaho yiyongera aba menshi. Atangiye kuba menshi, ikiraro cyari kiri hano kiringaniye imodoka zanyuragaho araza aragikubita aragisenya. Amazi yamaze gukubita ikiraro amaze kugisenya, bigaragara ko kibaye ikibazo kuko ntago ubwo iteme ryahise ricika n'abantu bongeye kuhanyura. Noneho hashize igihe ubuyobozi bw'akarere buraza, nibwo twagiye kubona tubona barunzemo aya mabuye ariko baza gukora amakosa kuko bashyizemo amabuye bibagirwa ko amazi amanuka icyambere yari yongeye yasenye iteme ryari rihari. Aho kugira ngo bashyiremo amabize, ahubwo bayashyiramo n'amabize agiyemo. Amabize atagiyemo biza ubona ko biri kugaragara ko amazi noneho yageze aho ryatemba arayisenya, n'aya mabuye barunze muri ryateme amazi yishakira inzira araza. Ubona ko yatangiye kudusenyera hano ari kugenda adusenyera, biri kugaragara ko uko byagenda kose imvura niyo yongera kugwa saha na saha. Ushaka ubona ibyubakwa hano byarasenyutse, n'iki ngiki ubona ko nacyo ubwacyo kimereyo nawe mu gihe gito ushobora gusanga nayo cyasenyutse, kuko urabona amazi ari kugenda niho ari kugenda kata hano yishakiye inzira. Ikibazo kuri kibazo cy'ibi ngibi ureba kimaze igihe kirekire. Njye naje gutura hano mu mwaka wa 2005 bavanga umuhanda bazawukora ko bije ko bukeye niko abantu baza gupima. Nta munsi n'umwe ushobora kwira hataje gupima umuntu wakotara ko. Buri gihe abari umuntu upima muri uyu muhanda. Rero ikintu rero cyaje kubaho, uyu muhanda baje kuvuga ngo baje kuwukora. Tubona gatepirari ziraje. Zije zahamaze nk'icyumweru. Aho hose urahatuye abantu munsi y'umuhanda, rero baraza baracukura igishanga, baduteza n'imibu, ibishanga hariya nkariya imbere y'uwa nta gishanga cyahabaga. None haje igishaka ari gitarahabaga kurahaga kugira ngo bashyiremo amabuye. Bamaje gusanya umuhanda epfiriya, niba byarabananiye imashini zaraje zongera zisubirayo. Aba bakoze nko kwiyeranja babikora mu gihe cy'izuba. Neneho baraza bashyiramo amabuye baratsindika. Ntibateganya ko amazi azaturuka ruguru. Iyo amazi ageze kuri aya mabuye rero yishakira inzira, niko gusenyera abaturage byagenze. Bakomeza bagaragaza yuko kuri ubu buyobozi aribwo bwatije umurindi ibi bihombo bakomeje kugenda bahura nabyo, bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa mu maguru mashya maze iki kibazo kikaba cyakemuka. Ariko nk'abaturage iyo tubona turabangamiye, kubera ko ari abaturage ntibabasha kugenda, n'abajya kuvoma ntibabasha kujya kuvoma hafi yaho harekariba, ariko ntawe ukihavoma. Ni ukuvuga ni ikibazo kinini kirango. Icyo twari turi gusaba ubuyobozi ni uko badufasha abakoze aya mabuye bakashyiramo ahangaha, bakaza byibura bakongera bakabakora bakavanamo aya mabuye bagashyiramo amabizi amanura amazi, mu gihe tugitegereje ko bava ku muhanda bashobora kuwukora. Bitaba ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo n'abana bahasigaye nabo bari mu manegeka, biribuze kugaragara ko igihe cyo aricyo cyose n'inzu yakwikubita hasi. Urabona ahantu hakwagiye inzu yayikubise hasi n'abaturage barimo bari bapfuye. N'ahangaha urabona uko ikibazo cyari kimeze ko gikemuka, ahubwo barushijeho kucyongera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Niboye ariwe Murebwa Jean d'Arc kuri iki kibazo twavuganye ku murongo wa telefoni maze atubwira ko nk'ubuyobozi bw'umurenge bazi iby'iki kibazo ndetse batangiye no kugikorera ubuvugizi. Ni ikibazo cyatewe n'ibiza by'amazi menshi muri cy'ukwezi kwa 4, hanyuma bituma amazi aca umuhanda kubera ko hari ruhurura.
urebye neza ni naho urugabano uriya muhanda uhita winjira muri kiriya gishanga cya Nyarubanza. Tukibibona rero twahageze nk'ubuyobozi koko tureba icyakorwa ku rwego dushobora igomba twashyiragamo kugira ngo uburyo hari hameze hagabanuke kuba hateza ibibazo. Ni uko harimo gukorwa inyigo, gukorwa inyigo irambye kugira ngo uriya muhanda n'ubundi uri mu nzira yo gukorwa, ariko by'umwihariko iriya ruhurura kuko iyo urebye uburyo wacitse ni ibisaba imbaraga zo kuwukora mu buryo burambye. Ni muri urwo rwego rero n'abaturage bamenyeshejwe by'umwihariko kuri uriya muhanda bose bagiye gukorwa kugira ngo bakorerwe rimwe n'uriya muhanda wa Sonatube. Ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Niboye, nta cyizere wagira yuko aba baturage bazashobora kuba bakurwa muri aka gace byihuse mu gihe n'ubundi ubu buyobozi nagiye ntarengwa bugaragaza yuko bashobora kuba bakemuye iby'iki kibazo. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubworozi bw'inkoko mu Rwanda bumaze kugera ku ntambwe ishimishije, nubwo hakigaragara imbogamizi ku bijyanye no kugabura kubera hanini usanga ibiryo by'amatungo bikorewe mu nganda bihenze, ariko aborozi ntibabuza gushinyiriza bakorora kuko babikunda. Abakozi bakora umunsi ku munsi muri ubu bworozi, bamwe twakwita nyakabyizi, bahamya ko aribwo bakesha amaramuko. Sene Fred akorera umworozi wo mu karere ka Musanze. Kugenda neza mu mibereho nze bampemba ku kwezi, ariko amafaranga bampemba nta kibazo garashimishije. Ikintu naguzemo intama, mfite nk'intama nk'itanu, ubwo nyine ndi no gutegura iyindi bizinesi yo kubaka. Fred kandi akomeza agaya abantu bapinga akazi ko mu bworozi ko umuntu ugakora nawe birangira abaye umworozi, kandi ahamya ko bunguka. Abantu bapinga akazi kubanga inkoko ari benshi bavuga ngo inkoko nawe zakungura, ariko inkoko zirungura zigira amafaranga. Ishakara ari intera kuko nawe iyo yungutse nawe agira ukuntu yabigenza nyine nawe akanyengera nk'umushahara. Kwanze wenda arambyira ati ngushiremo wenda nk'inkoko wenda nk'icumi wenda uragira ute nawe uzabona w'umushahara. Abari mu bworozi kandi ahanini usanga bagaragaza ko ibiryo by'amatungo bihenze, ariko nk'uko mu Rwanda hari inganda zitandukanye zikora ibiryo by'amatungo, yewe n'aborozi barimo gusura imurika ry'ubworozi bw'inkoko ririmo kubera muri Kigali Convention Center. Ugeze ku ruganda Intraco Feeds Limited rukora ibirungo by'ibiryo by'inkoko, barimo kunyurwa n'ubusobanuro bahabwa nk'uko uru ruganda ruzanye mu Rwanda ibisubizo ku borozi b'inkoko. Intraco Feeds ikora ibiryo by'inkoko umuntu avanga n'ibindi biryo umworozi ashobora no kwikorera ubwe, ahubwo akagura ibyo birungo bavanga muri ibyo biryo umworozi yikoreye, harimo uruvange rw'ibigori, soya ndetse yashyiramo ibyo birungo, inkoko zikazamukana imbaduko, yaba ku nkoko z'inyama byagera ku nkoko zitera amagizo umusaruro ukiyongera. Abayobozi ba Intraco Limited bahamya ko ukoranye nabo nta kibazo agira, dore ko bafite ubushobozi bwo guhaza isoko, yewe kugeza ubu no mu Rwanda bakaba bahagarariwe. Mu Rwanda kimwe n'ahandi, umuco wo kurya inkoko yewe z'inyama cyangwa se no kurya amagi muri rusange usanga hari abatita ku buziranenge, ahanini bitewe n'uko aborozi usanga bakoresha ibyitwa antibiotike. Yewe amahoteli akomeye yo ugasanga umusaruro agura asaba ko nta antibiotike yaba arimo. Yambabariye Rukumani akora muri kampani Peace Vet ikorera mu karere ka Musanze, baragira inama aborozi kuyoboka imiti y'amatungo ikozwe mu bimera aho kuyahata imiti y'ibinyabutabire. Amagi cyangwa se amata avuye kuri aya matungo ntahana bahuriye n'amantibiotike, niyo ngo abari inyama ziri natirere nziza cyane zifitiye umumaro ku buryo noneho nazangaruka zose twaje tuvuga mbere, usanga nta hantu biba bigihuriye na wa muntu, ugasanga umuntu afite ubuzima buzira umuze nta kibazo. Mu gihe iyo ukoresheje iriya miti yindi dusanzwe, niho hantu ingaruka nyine usanga ziri kugenda zivuga, asanga izo ndwara zose kugenda ziba nyinshi cyane. Ese ubworozi bw'inkoko mu Rwanda buhagaze gute? Umuyobozi mukuru w'agateganyo ushinzwe ubworozi muri Minagri, Mukasekuru Mathilde, aragaruka ku bworozi bw'inkoko mu Rwanda. Ubworozi bw'inkoko buri gutera imbere, ariko mu by'ukuri haracyari urugendo rurerure ukurikije iby'isoko ridusaba ndetse n'ibyo dufite. Uyu munsi dufite amaturagiro y'inkoko 7, ariko aracyaturaga abana imishwi mikeya ugereranyije n'iyo dukeneye. Dufite inganda z'ibiryo by'amatungo 6 zikora ibiryo by'inkoko ndetse n'andi matungo. Dufite aborozi bagera kuri 500 bateye imbere,
n'abandi bagera kuri nko kuri 800 bakigerageza ariko bose baravanze harimo aborora inkoko z'inyama ndetse n'inkoko z'amagi ugereranyije urabona ko baragerageza kubikora neza ariko haracyari urugendo rurerure gusa turabifatanyijemo n'abafatanyabikorwa batandukanye ndetse n'aborozi dushimira cyane imbaraga bashyiramo. Inama nyafurika ku bworozi bw'inkoko isigira u Rwanda abashoramari batandukanye. Ese umworozi we iyungukira he? Batandukanye ku buryo aborozi bazakuramo iby'ingenzi bishobora kubafasha guteza imbere ubworozi bwabo. Byaba ari ibikoresho, ibiryo, ubushakashatsi ndetse na tekinoloji zitandukanye. Bitega abashoramari? Abenshi cyane. Benshi buri nama uko irangiye twunguka abashoramari bashya ndetse n'inganda nshya ndetse n'abacuruzi b'ibikoresho baraza mu Rwanda bagashora imari. N'uyu mwaka twiteza abandi. Imurika nyafurika ku bworozi bw'inkoko rihuje ibihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika, aborozi ndetse n'inganda ziva impande zose z'isi. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Narimana Jean Paul.